gutekereza cyane byimbitse biganisha mu kuvumbura ibisubizo by'ibibazo byugarije abantu cyangwa sosiyete ntoya cyangwa nini. Urumva rero politike icyo gihe bayibonaga nk'ikirunga nk'ikibombe cyabahitana, ariko ubu politike bayibona neza. Urumva rero aho nanyuraga hose ngereranyije ubushize n'ubu politike kuva nababwira ko ari igifute ubu barayikunze, urugendo rumeze neza, nanjye biranyorohera aho ngana narahatunganyije ko muri politike. Manifesto yawe irimo ibiki? Ubushize waravuze ibintu byinshi ariko ntabwo wabashije kandidatire nabashije kwemerwa. Mu magambo make manifesto irimo ibiki? Ikubiyemo impamvu nziza nyinshi 200 uzaziramburira abanyamakuru mu buryo burambuye. Iya mbere ni ukuzana perezidanse enye zikiyongera kwisanzweho mu majyaruguru, nkabashyiraho perezidanse ikemura ibibazo byaho batiriwe basiragira bazi Kigali. Mu majyepfo mbashirireho indi, iburasirazuba mbashire perezidanse yindi, n'iburengerazuba. None icyo nicyo twita decentralization, kwegereza abaturage serivisi za leta. Na immigration uko nzabikora nabo mbegereje, none abashaka ibyangombwa kujya mu mahanga bajye babifatira mu ntara zabo, mu turere twabo, mu mirenge yabo. Urumva ngiye koroshya ibintu mu gihugu mu buryo budasanzwe. Urumva ko n'udusha umusaza w'umunyapolitiki mwiza w'amahoro, umukandida ku mwanya w'umukuru w'igihugu cyacu cya Repubulika y'u Rwanda, ukwiriye kukiyobora koko abantu bakumva icyanga cya politike nziza na politike itogotera urutirigongo rw'umuntu akavuga kweli wow, iyi ni politiki umusaza barafinda Sekikubo Fred azanye nziza cyane, yikosora izakosora East Africa na Africa n'isi yose. Ni ukuvuga impamvu mfite ni 200 ku Rwanda n'ibihumbi 2 kuri Afrika n'ibihumbi 20 ku rwego rw'isi. Izo mpamvu zazirambura. Urakoze cyane.